umuntu ukomeye uri kumwe n'imbaraga z'Imana. Abantu babaye inzige ntabwo ndi na Yesu ati kare mu babaye inzige sindi babinzige bonyine ntabwo naba inzige naravuganye ni Yesu ntabwo naba inzige naramukijyanye. Haleluya. Ntabwo naba inzige naranyoye amazi yo mu rutare. Uzabijya mushaka
icyakora ntimugomere Uwiteka kandi ntimutinye bene icyo gihugu, tuzabarya nk'imitsima, ntibagifite ikibakingira, kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu, ntimubatinye. Iteraniro ryose ritegeka ko babicisha amabuye, maze ubwiza bw'Uwiteka bubonekera Abisirayeli bose bari mu ihema ry'ibonaniro. Amen. Dusoma umurongo wa 11. Murarambuka gusoma amagambo maremare. 11. Uwiteka abwira Mose ati, ubu bwoko buzagezaho kunsuzugura, buzagezaho kutanyizezwa n'ibimenyetso byose nakoreye hagati muri bo. Subiremo iri jambo. Uwiteka abwira Mose ati, ubu bwoko buzagezaho kunsuzugura, buzagezaho kutanyizezwa n'ibimenyetso byose nakoreye hagati muri bo. Umurongo wa 26 tugeze kuri 28, hanyuma muri icyo gitabo dusoreza aho ngaho. Aho mu gitabo cyo kubara igice cya 14 dusoma umurongo wa 26 tugeze kuri 28. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, nzagezaho kwihanganira iri teraniro ribi rinyitotombera. Numvise kwitotomba kw'Abisirayeli banyitotombera. Babwira uti, Uwiteka aravuze ati, ndahiye guhoraho kwanjye yuko ntazabura kubagirira ibyo mwavugiye mu matwi yanjye. Imana itugirire neza. Hanyuma dusome ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya mbere umurongo wa 45. Luka igice cya mbere umurongo wa 45. Kandi hahirwa uwizeye kuko ibyo yabwiwe n'Umwami Imana bizasohora. Kasubire mu Luka igice cya mbere umurongo wa 45. Kandi hahirwa uwizeye kuko ibyo yabwiwe n'Umwami Imana bizasohora. Wenda mwe ntimujyeyo, ariko mvuga ijambo riri muri Habakuki igice cya 2 umurongo wa 3. Habakuki igice cya 2 umurongo wa 3 haravuze ngo, kuko ibyerekanywe bifite igihe byategekewe, ntibizatinda kukigeraho kandi ntibizabeshya. Naho byatinda ubitegereze, kuko kuza ko bizaza ntibizahera. Imana ibazwe. Haleluya. Yesu ashimwe. Dusoje dutyo rero. Ubwo ntabwo nzi impamvu. Ntabwo mwizeye. Kubera ku munsi wa mbere ibintu Imana avuganye natwe, umunsi wa kabiri ntabwo ndi bubisubiremo kubw'igihe dufite, ku munsi wa gatatu, ku munsi wa kane, ku munsi wa gatanu, ntabwo mwizeye. Mwese bimeze bite? Imana yambwiye ngo aya magambo niyo ishaka ko mbabwira. Ndanabibwira ni uwite, uyu munsi ni umunsi wo gusengera abana. Reka mvuge ijambo rijyanye no kuza gusengera abana. Atoya uwambwirira aya magambo, nise baragira ngo iki ko nari mbizi ko turi busengera abana, nkavuga ijambo ritarimo nkigisha ijambo ritarimo umwana cyangwa abana, ritari buvuge ku bana. Iti genda uvuge uko nkubwiye. Imana nubwo abantu tutayize, Imana yo ni Imana yo kwiza. Iryo ni ihame, ni Imana yo kwiza. Imana ifite ikibazo, iribaza impamvu, ariko abantu turi kumwe. Haleluya. Imana iribaza impamvu abantu bayisenga
abantu bakayikorera, bakayihamagara ikabitaba, ikavugana nabo bitari rimwe bitari kabiri, ikagenda ikora ibimenyetso n'ibitangaza hagati muri bo, abantu bakayibona. Ese namwe muri iri teraniro hari ibitangaza mwabonye Imana ikora? Kandi abantu babonye twiheze, ababibonye bonyine bavuga ngo iki ni Imana igikoze, duhereze Imana icyubahiro. Oya, ukavuga ngo ni Imana ibikoze, ntabwo ari imbaraga zanjye, ntabwo ari ubwenge bwanjye, ntabwo ari Muyombo ubikoze, ntabwo ari anko, ntabwo ari data, ntabwo ari mama. Ukavuga ngo aha ni Uwiteka uhabaye, duhereze icyubahiro. Haleluya! Urabyibutse? Aha ni Uwiteka uhabaye. Yo Mana, nanjye ndagushimiye, nanjye ndagushimiye. Imana rero yibaza impamvu udahera kuri ibyo ngo bitume uyizera. Noneho wagera mu bihe bikomeye ugashidikanya ngo Imana ibaho, Imana ibirabireba. Kandi ubwo mu minsi yashize araza ngo Uwite uri Imana ireba, uri Imana ireba. Kandi ese Mana ubu ibi urabibona? Imana rero irashaka ko abantu bayize. Maze iminsi bavuga ngo ntabwo Imana ntabwo tuyizi uko ingana, ntabwo tuzi imbaraga zayo, mbese tumenyeho agace. Iyi Mana dusenga ni Imana ishobora byose. Twebwe abantu rero hari ibintu bitubaho kenshi tukabona ko tugiye gukorwa n'isoni, siko bimeze neza. Ukavuga ako Mana ibi ubu iyo ubibonye wumva byakomeza bikamera gutya. Ubu se ni mu izina ryawe ryahabwa icyubahiro, kubera ko wowe uri kureba igihe bimaze n'agahe usigaje kugira ngo umware ukorwa n'isoni, ukabona byagucikiyeho. Imana rero, ariko rero Imana reka tuyisenge muri iri teraniro, ijye idutabara hakiri kare. Sibyo rata? Abantu turi kumwe tubisaba Imana, ntabwo twizi impamvu igitabara ku munota wa nyuma, ariko munyemere tuzamura ibiganza twicaye ahangaha turayisaba ijye idutabara hakiri kare. Ni ukuri Imana yo turabizi iratabara, ni icyifuzo ubu tuyihereje, iratabara pe. Yavuze ngo ntuzamwara, ibihagararaho ntumwara. Yavuze ngo ntuzakorwa n'isoni, iyi Mana ibihagararaho ntukorwe n'isoni. Ariko ijya gutabara umutima wenda kuvamo umuntu. Namwe mwarabibona? Mana si cyo cyatuzinduye, kandi umuririmbyi yavuze ngo murajye mumbwira ibyo mwibwira, ibyo muvuga n'ibyo mukora, ngo mu miruho yanyu munaniwe bimenywa n'uzi imigambi. Ndagira ngo tuyisabire ahangaha. Imana turabizi twebwe twarayibona, ntabwo tuyishidikanyaho, ariko nijye dutabara basi tutarahahamuka. Hari abantu tugihuje iki cyifuzo, dutabare tutarahahamuka, bitarakomera. Itabara ku munota wawe. Hari igihe ngira ngo wenda ni kuri njye bibaho, namwe bibaho. Ukorera Imana cyangwa uri umutekano
mbizi niba namwe ariko murimo kwemerera murimo mpagaze aha ntambutse icyifuzo niba namwe turi kumwe nicyo ntazi Imana dukorera Imana dusenga nitubabarire yereka abantu ko ariyo dusenga ko nitubabarire n'amariko maze yereka abantu ko ariyo dukorera nidukureho amazina mabi isi satani n'ibihe byatwana ntabwo
icyerekezo. Haleluya. Icyerekezo. Ashaka akawunga, ashaka imboga, azana ibishyimbo mpita nzana amakara yo kubitera cyangwa inkwi bitewe icyangombwa nuko biri gushya, sibyo? Atagowe wenyine kandi ndabasengera nyamara rero ndagira ngo Imana yo irashaka ko twize dusenge amasengesho dukore Imana ko duyifite n'icyizere. Twaba tuyisaba rero ngo nidutabare hakiri kare. Igidutabara hakiri kare nyine bitaragira aho bakubwira amagambo nk'ayo, sibyo? Kuko ni Bibiri ivuga umutima uhagaze ujugunya amahoro. Uwiteka abyumve. Dukeneye kuririmba indirimbo zitari iz'amaganya n'amarira, tukaririmba iz'amashimwe. Hari ibintu biryoha we. Yesu arankora akantu, sibyo? Karyoshye. Menya ko ku isi hari ibintu biryoha. Yantunguye Uwiteka, ubu ubona gutya yantunguye. Mumwizere ni uwo kwizera. Yantunguye Uwiteka, mumwihorere. Oya ntimumwihorere nyine mbe. Mubere Yesu tubaho. Ibihe byiza biraryoha. Nasomye amagambo yose kuko ntari buyasobanure cyane. Abisirayeli bajya gutata, Imana yababwiye ko ibajyanye mu gihugu cyiza cy'amata n'ubuki. Mose yohereza 12 gutata, 10 bazanye inkuru z'incamugongo bavuga ariya magambo twasomye mwayumvise. Kalebu na Yosuwa bati muceceke, ntabwo ari mwe mwatasi igihugu mwenyine, twakijyanyemo twese kandi nubwo banakina babonye hakaba hagoteshejwe ari urukuta rw'inkike z'amabuye runini kandi rurerure, kwinjirayo bigoye. Ubwo nicyo bisobanura. Uwiteka niba twishimye ni ukuri azatujyana muri icyo gihugu tukire abanakiba. Haleluya. Umva muhereze Imana icyo bagwishaho. Ndashaka ko namwe mwizera we. Tuzafata igihugu. Aba bagabo b'abanaki mwabonye murimo muvuga ngo babonye ngo tumeze nk'inzige, namwe abatizera ngo mukabona ngo tumeze nkazo. Kareba aravuga ati ntabwo nigeze mbona ameze nk'inzige imbere y'abanaki. Nabonye ndi umuntu ukomeye. Kumwe n'imbaraga z'Imana. Abantu babaye inzige ntabwo ndi. Na Yesu ati kare mu babaye inzige sindi. Bari inzige bonyine ntabwo naba inzige naravuganye ni Yesu. Ntabwo naba inzige naramutinyana. Haleluya. Ntabwo naba inzige naranyoye amazi yo mu rutare. Ntabwo naba inzige narabonye Imana ikora. Haleluya. Imana yatabaye Abisirayeli n'abagabo bafatika, ntabwo yatabaye inzige. Mumpere bari cyubahiro. Niba Uwiteka twishimye azatujyana muri cya gihugu kandi akiduhe ari icy'amata n'ubuki. Aravuga ati tuzabarya nk'abarya imitsima. Mwe ntimugomere Uwiteka kandi ntimutinye bene icyo gihugu. Tuzabarya nk'imitsima. Amen. Biraryoherwa. Ikunda rero nagikunda abantu bavuga amatiku ubwo wicaye aho mu ijuru ibintu nta Kigali byakaze ntacyo bikubwiye. Imana ikunda abantu bayibwira ati Uwiteka ibyo yavuze no kubikora azabikora, nzamutegereza, nzahagarara ku munara wawe kandi nzaharindirira. Iburyo n'ibumoso ndebe kandi numve ko hari icyo yahambirira, ntegereze n'icyo nasubiza kuri icyo namuganye. Aravuga ati akiraho ku munara yatuye yumva ijwi. Amen. Wandika ibyereka mubyandike ku mbaho kugira ngo ibi bintu ngiye gukora bizafite ahantu byanditse, abantu bazamenye ko n'Imana ivuga ikarinda ijambo navuze karisohoza. Kuko ibyerekanwe byo bifite igihe byategetswe, ntibizatinda kukigeraho kandi ntabwo bizabera. Icyakora nubwo mwabona ko bitinze nimubitegereze kuko gusa ko bizabera. Mana we, Mana ikirije. Haleluya. Abantu banezerewe. Haleluya.
w'Imana dukomeje kugushimira data mwiza uduha abana kandi bari babaruka hari ababategereje batari bababona kandi mu cyubahiro baba bategereje mu kwizera kwabo kandi bizera ko ari gukora byose kandi bakagera byose niyo mpamvu muri iki gitondo amaso buriya wari kuntumira buriya iyo abitegura yari kuntumira nanjye nkajya ku musiba ariko Imana yakoze ikinyuranyo imukorera surprise. Iyi Mana rero izi gukora surprise, iyi Mana izi gutungurana, nawe rero yaramutunguye. Imana yacishimiye, turayishimiye, yarakoze ihabwa icyubahiro. Kandi nawe warakoze wumviye umwuka uza kubana natwe iki cyumweru, kandi twarungutse twaganirijwe amagambo meza kandi twazindutse ku nkingi y'imitima yacu. Ntabwo tuzibagirwa amagambo watuganirije, amagambo y'Imana watuganirije. Umwanya bari mutoya sinayasubiramo, ariko twese Imana yabanye natwe kandi Imana yatugiriye neza. Twungutse byinshi kuri iyi Mana. Imana yaratunejeje, twongere tuyishimire, tuyikomere amashyi. Yarakoze. Ntashyo ajya ateranira ahantu henshi hatandukanye, ni umuvugabutumwa hirya no hino. Aho azagera azaturamukiriza ubwoko bw'Imana. Abibasave twaye ntashyo ziturutse muri nibatura no mu itorero, uzadutangiriza intashyo mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka n'ubundi dukora umurimo w'Imana, dushyireho n'ituro dutanga ryo gufasha umurimo w'Imana muri nibature, tutegera abashyitsi, tubakira. Mujye mushyiramo
bakira abashyitsi neza, iyo twabakiriye neza, iyo twabaherekeje neza, baragaruka baravuga. Imana ishobora byose. Amen. Haleluya. Imana ishimwe kandi yaha icyubahiro, agahita bakatubanya gatoya, ariko nako kandi ka mu gitondo Imana yarakoze kuba yaraduhaye nibature tukaboneka mu gitondo duhimbaza Imana. Imana ishimwe, biratunyuze rero. Imana ishimwe yabanye natwe icyumweru cyose, yaraturinze mu nzira, yaturindiye imibiri, turindira ubugingo. Imana yarakoze, yarahabaye. Ibitotsi ntabwo byatwishe, baba bumva ko tuzarwara imitwe ntituboneke, cyangwa se ibitotsi bikaduherana kubwo kuzinduka buri munsi, ariko Imana ikora ikinyuranyo. Imana yarakoze, yarahabaye. Nabyo tujye tubishimira Imana, kuko abantu babyibaza, bibaza uburyo tuzinduka buri gitondo tukaza, ariko Imana yo mu ijuru igitanga ubuzima nyabuzima. Haleluya, haleluya. Ikadukiza imitwe, ikadukiza ibitotsi, tukagenda neza, imibiri yacu ikaba iri fureshi, ukabona umuntu nta bitotsi, ntagenda asinzira, kandi ahora azinduka ajya kuza mu nzu y'Imana. Ibyo ni ibintu Imana ikora, ntabwo ari umwana w'umuntu wabishobora. Abana b'abantu birabacanga, ariko imbere y'Imana, Imana irabikora, ikabirema, ikabishyiraho, tukabona tubaye bazima. Ukwezi kugashira, umwaka ugashira, undi ugataha. Haleluya. Imana yarabaye rero, ihabwa icyubahiro. Dufite ubukwe, musaza wacu tubana umugisha w'Imana. Mana turagushimiye, wabanye natwe iki cyumweru cyose, wabanye natwe uyu munsi, wavuganye natwe amagambo meza kandi akomeye, wanyuze mu ndirimbo z'abaririmbyi turakumva, abayobozi bari bayoboye wanyuze muri bo uravuga turakumva, wanyuze mu ijambo ryawe uvugana natwe. Ibyo byose tukuzamurira amaboko, turabigushimiye. Tugusabye rero ngo uduhe umugisha mu biganza byacu, uduhe umugisha mu byo tugerageza gukora byose, kandi kubw'umugisha wawe udukure ku rwego twari turiho, tuzamure uduteze iyindi ntambwe. Duhe umugisha, Yabesi niko yavuze, aba ngo icyamuka mu mugisha rwose, kandi ibyago ntibimbabaze, ukagura imbago zanjye, umuha icyo yagusabye. Natwe turagusabye ngo uduhe umugisha, ababyeyi nubaha umugisha, aba bagabo baha umugisha, abasore n'abakobwa baha umugisha, abana bato baduhera umugisha, mu izina rya Yesu.